Mu byiciro bitatu twavuze ku bakobwa bigiye imbere mu myaka, tukavuga ngo nimugende mubateze kwiyibuka, mubibutse imyaka bafite. Ntimubibutse imyaka gusa, mubateze n'abafana b'abakecuru. Satani akakubwira ati: "Ariko ubwo ubundi wavutse ryari? Si muri 76, 40 ntuyikabakabye, ntawe urakubaza izina." Ndavuga kugufiyanza. Igihe utabihaye agaciro, wibereye mu mwuka w'inezerere w'Imana, umufana w'umukecuru akaguserukaho. Niko nyabo n'ubu nyabo nyirabishyimbo wo kwa Sebihaza ntimwamvukiye imbere. Umuruta imyaka 10 kandi abyaye kane, nyoko agupfushije aguhagaritse. Ni wowe uri mu materaniro aho yabaye, aho ibiterane byabaye, aho byacitse ni wowe uhari. Ese pasiteri ko yishakiye azakugereka kuba afite? Sinumvishe ko Karangwa yakurambagije ukamubenga ngo ntakijijwe. None si iyo Mana itarahinduye Karangwa ngo agukure ku ishyiga ikumariye iki? Umuntu wari ufite umunezero, umunezero ugashira. Wari ufite ibiro bikwiye bigatangira kugabanuka. Wateranaga amateraniro yera agatangira kuyacenga. Benshi bagenda bahindura insengero, ajya aha n'aha ngo arabashaka y'umubaza izina. Umugisha uri ku isoko, hama ku isoko. Yesu ahimbazwe cyane. Njya mbwira abakobwa, ijambo ry'Imana rirambwira muri Zaburi ya 92:14 ngo abatewe mu rugo rw'Uwiteka bazashishira mu bikari by'Imana yabo, ngo bahorane itoto, ngo n'ikakama ryabo ntirigwa hasi. Nta kijya kidusubiza mu buto nk'ubw'ikizu. Amavuta ajya akatura imyaka. Mwa bakobwa mwe, amavuta akatura imyaka. Amavuta atera igikundiro kitari icyo wavukanye mu muryango w'iwanyu. Amavuta atera ubwiza butari karemano. Amavuta ajya akatura. Amavuta, ufite nka 39, amavuta agakatura 10, ukubonye akakubarira 29. Ikize. Yesu ahimbazwe cyane. Nta mukobwa wo mu bikari uvugana na za gafifi na rushati. Nta mukobwa wo mu bikari bahamagara. Shhh! Baragiye inyoni mu muceri. Mukobwa wo mu bikari agira uko atambuka, agira uko areba, agira indangagaciro yo mu bikari, agira. Nta mukobwa wo mu bikari ushakira amahirwe ye mu mahirwe ya nyuma. Amahirwe ya nyuma ni za pantaro bitunenga mukagira ngo kuyimukuramo baramukama nk'ukama inka. Izo zitwa last chance. Ntabwo abakobwa bo mu bikari bashakira amahirwe yabo muri mini zigeze aha. Mukobwa yambaye mini ngo yikubite mu itagisi mutanga mwiyashara kurura biranga, afata ibiganza bikinga hano. Umusaza aramubwira ngo wananiwe gukwirwa n'umwenda wiguriye, urakwirwa n'ibiganza byawe. Abarasabye. Mukobwa wo mu bikari agira indangagaciro zo mu bikari. Twihesha agaciro nk'abakozi b'Imana kandi bagabura iby'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Mu myambarire yacu ikabamo Imana. Mubaye mutari. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko bibaze akebo gapfundikiye n'agapfunduye, agatera amatsiko ni akahe? Waba wapfunduye nkagira amatsiko, ariko iyo upfundikiye ndashukura nkashakisha aho ndi bubirebera bikanga. Iyo byanze mfata ibiguzi nkabitangaho agaciro, nkabijyana nkabipfundura ntawe umpagaze hejuru. Mwapfundikiye ariko mukabashukuza, mubaye mute? Mubashukuze baceho amajosi, abashiramo bajya bavuga ngo uriya mwana ni uwande, uriya mukobwa ni uwahe, ariko uriya mwana ni uwande. Muhame mu bikari bakobwa beza, muhameyo, muhameyo. Hanze hano hari abakobwa wagira ngo bariremye, cyangwa babwiye Imana ngo umanure gutyo, ukate gutyo, uconge gutyo, undeme gutyo, ariko batakiri abakobwa. Mwizi izina umukobwa nuko bazakobwa agahesha iwabo icyubahiro, nyina agategura urugore rw'ababyeyi, abandi babyeyi bakamufasha kwesa imihigo y'umukobwa we. Icyo nicyo gisobanura umukobwa. Ariko hanze hano hari abakobwa wagira ngo bariremye, ariko batakiri abakobwa, ahubwo bitwa ibikobwa kobwa. Ahubwo arakobwa ipantaro, agakobwa parufe, agakobwa icupa rya byeri na burusheti, agakobwa inkoko, agakobwa saro, agakobwa kobwa, agatahirwa ubukwe n'ibivumvuri n'ibinyabwoya bititaye kuri ubwo bukwe. Uri ndaho uri mu bikari, ejo Imana ikazagutera iteka ikagufunukurira, tukakujya inyuma tugushagaye. Bakakujya inyuma nyabuza. Ariko ubwo uzi ukuntu umushanana umbera kujya inyuma. Inzara ndende ntizatuma urya imbwa uyita ikimasa. Abasore bagendanye basonje basanga aho Rukamba yaguye. Umwe muri bati: "Dore rusine rw'iwacu." Abandi bati: "N'imbwa shaho, nturebe amajanja?" Ati: "Reka." Ntabwo yari ayobewe ko ari imbwa, ariko inzara ndende ituma arya imbwa yita ikimasa. Ntuzabe warakoreye Imana ngo wubahe Imana, ku munota wa nyuma urambagizwe n'umuntu utubaha Imana. Uza gukubita pasita: "Nabonye fiancé." Ese mukobwa, fiancé wawe asengera he? Pasita, ni ukuri arasenga. Pasiteri umuyobora se ni uwuhe? Pasiteri, ni ukuri yuzura Umwuka Wera. Nta gisobanuro afite, kuko afite igipangu n'imodoka, ari iyi mbwa yita ikimasa. Ejo mu gitondo bavugaho gusezeranira natwe, isoni zikadukora. Inshuti yanjye, hama mu bikwari. Gutinda kw'Imana ntabwo ari ukwibagirwa. Habamo indishyi y'akababaro, habamo ikirarane, habamo ubukererwe, habamo impozamarira. Nta muntu ushobora kwarura inkono ari imitura ngo nuko yashonje cyane. Niyo yihandagaje akayarura ari imitura, ayihekenyeraho tutamubona kandi tukamubonera ahagaragara. Icya mbere aratumba, icya kabiri agatura ubwangati, tukamenya ko yahekenye. Ariko iyo yihanganye bigashya agashyira ku meza, n'usitaye hanze atavuze aravuga ngo: "Karibu ku meza," kubera ko byujuje ubuziranenge, byujuje ubuziranenge, ntabwo bikojeje isoni. Waretse bigashya ariko kabuga ko atari kure, ukohereza aka invitation nanjye nkabutaha. Aho reka tuhave, turashaka kubyihutisha. Tukongera tukavuga ngo nimutere uriya mukobwa, mumubwire ngo mu nda ufite 0, mu gatuza ni akadomo, ni saa sita. Mumubwire ngo inyuma y'urugo ni sawa, aho ni amatayi. Mumubwire ngo ureba nk'inyana iri mu ruhongore. Umuteze abafana, umufana yagutungukaho akakubwira ati: "Ariko noneho urasa na bike, wagira ngo ukaraba amata ukisiga amavuta, uzi ko ureba nk'inyana iri mu ruhongore." Yakubonyemo inka nyine, uri inka. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko nkwibarize, arakubwiye ngo urasa na bike, bisobanura ko utariho nyine. Kuki atakubwiye ko usa na byinshi? Arakubwiye ngo uri ayo kwiteke. Ayo kwiteke iyo umuyaga uje uyasigaho. Mwagiye mwitekerezaho namwe. Umuntu ingendera akayihindura, imirebere akayihindura, imyambarire, niho bakura kuzamura buhoro. Ngo bababwiye ngo barasa na bike, transport yabagezaho ishaka. Satani ntakora amakosa yo kugukorera ngo ye kugutengatisha, kuko akenera kuvunika bihagije. Agukoreye ubwibone, aragerekaho kunegura, kandi ntuzongera kugendana n'abanyamwuka, uzagendana n'abakubwira ibiryoheye amatwi yawe. Abanyamwuka nibatangira kuvuga uzajya uvuga ngo barakabya. Gukizwa cyane nabyo no gukabya si byiza, ariko ijambo ry'Imana nambwira mu byahishuwe ngo niba udashyushye cyangwa ntukonje ukaba akazuyazi, ndakuruka. Niba wakijijwe, kizwa ubikabye, isi bimenye, ijuru ribimenye. Tangira kugendana n'abakubwira ibiryoheye amatwi yawe, urasa na bike. Ntabwo uzatinya kunegura mwene se aguciyeho. Uzakubita umufana urwara umubwira uti: "Ndebera hariya, ariya ni amabere cyangwa ni dayare yateye ku muhima? Ariya ni amaguru se cyangwa ni imirishyo y'ingoma?" Yaba ari muto muto bataragiriya cyangwa araza ntibisobanutse. Yaba ari mugufi batarajya ikuzimu cyangwa aravayo. Yaseka afite mu kanwa hatukura bati: "Subye utatumaze inkuba." Indirimbo za Salomo zirambwira ngo ingunzu zarapfuye, ngo ariko ibyana by'ingunzu bimaze imbuto ku bantu. Ushobora kuba warihanye ibyaha bifatika, ariko amagambo yamanjwe akagukamura umunsi ku wundi. Abantu birirwa bavuga ubusa, kandi Bibiliya irambwira ngo tuganire muri zaburi, mu ndirimbo z'ibihimbano by'umwuka. Yesu ahimbazwe cyane, Yesu ashimwe. Nara nkwibutsa ngo mwene so wavugiye amabere ye, niyo yaba umunyamwuka usutse ntazayasubiramo. Ntazawusubiramo. Icya mbere, azagura umupira ku zuba, awambara ahete n'ibitugu, kuko wamuvugiye amabere yabangire. Nagera mu rusengero ntazarambura amaboko ngo aramye Imana, azajya kuyarambura yibuke ko bamuvugiye amabere, avuga ati: "Ariko Mana, ngewe wayanjugunyeho, wayasaguye ku bandi." Birambwira muri Zaburi ya 37:4 ngo: "Mwishimire Uwiteka, nawe azabaha iby'imitima yanyu isaba." Ese uwo muntu azaba akishimira Imana? Azabona icyo asaba Imana? Ariko Bibiliya ikambwira ngo ibisitaza ntibizabura kuza, ariko hagushije ishyano ababizana, amaraso ye azakuba ku mutwe. Mwitonde. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, haleluya, haleluya. Niba uri mutoya, nta maguru manini ufite, wari wagenda ukaruha uwa manini akakubwira ngo comora hayawe ngo ucomekere hayanjye. Waricaye se uratembagara ngo nyuma y'urugo si sawa, bagutiza habo. Dawudi mukunda mu bintu byinshi. Dawudi aravuga ati: "Mutima wanjye we, himbaza Uwiteka, nawe ibindimo nuko nteye, nimuhe Imana yanjye icyubahiro." Uko uremwe guhesheje Imana icyubahiro. Nasomye ijambo muri Zaburi rivuga ngo abera bo mu isi ngo nibo mfura Uwiteka yishimira. Abera bo mu isi nibo mfura Uwiteka yishimira. Ntabwo ari igihagararo cyawe, ntabwo ari uburanga bwawe. Ntuzirate ngo ufite izuru ryiza, wapfunnye 300 bazana amazi. Imana ntabwo yaduhaye ingingo zo gusenya abandi, ahubwo yaduhaye ingingo zo guhagararaho tugaha Imana yacu icyubahiro. Yaduhaye ingingo ngo nuramuka uhumeka umwuka w'abazima, wibuke ko hari abo bapuritse pamba mu mazuru bagiye guherekezwa, ubwira Imana ngo: "Ngushimiye ko ngihumeka umwuka w'abazima." Yaguhaye ingingo z'amaguru ngo nutambuka wibuke ko hari abikurura hasi, bituma ushima iyo Mana. Uzi impamvu Satani akubwira ngo urasa na bike? Ntabwo aba badayimoni bakoze mu gihe Sara yari mu barangi, bahereye mu gihe cya Yesu. Igihe kimwe Yesu avuga ubutumwa neza, havayo umugabo umwe aramubwira ngo: "Mwigisha mwiza." Yesu abimenya nk'ejo, amenya ko Satani ashaka ko yambura se ubwiza akabwiyambika. Aramubwira ati: "Unyitiye iki mwiza?" Ati: "Umwiza ni umwe, ni Data wantumye." Satani iyo umunaniye uyu munsi agutega ikindi gihe, ariko n'ikindi gihe agira ijambo umusubiza. Ikindi gihe avuga ubutumwa neza, havayo umubyeyi umwe aramubwira ngo: "Hahirwa amabere yakonkeje n'ibibero byagukikiye." Yesu aramubwira ngo: "Hahirwa uwumva amagambo y'uwantumye akayubahiriza." Abaratsinze. Ese nawe barakubwira ngo urasa nabi, uri igitangaza, urwara rw'agahera rwigatora uruhekenyana? Mutumbira kubwira ubusa, umusubize ukuri. Nasoza umubwira uterega si jyewe uriho, ahubwo ni Kristo muri jye. Ntabwo ari jyewe uriho, ahubwo ni Kristo muri jye. Atandima ntiwambona uko umbona. Yesu ahimbazwe cyane. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Atandima ntiwambona uko umbona. Aho reka mpave, nababwiye ngo ndashaka kubigabanya ibintu buhoro. Tukavuga ngo uriya mukobwa we ntabwo dushaka kuzongera kumva avuga n'izina ry'uwo mugabo mu kanwa ke. Tuzabigenza dute? Tuzamutega igikoresho cyacu kizamugirira imbabazi, ariko ntikizamwereka ibiri hirya y'imbabazi. Ugasohoka mu materaniro nk'aha, urataha Nyamirambo waje n'amaguru, akagutega Budurukarimu, mwakubitana ati: "Bite?" Ni byiza, amakuru ni sawa. Uvuye he? Mu materaniro, twagize ibihe byiza. Ubu uragenda n'amaguru? Yego, nta kibazo. Oya, natwe nubwo tutaza mu materaniro yanyu ariko dukunda Imana. Akira 2, fata moto. Ukakira 2, ukaba wakiriye ubutumwa bwa Satani. Satani akagenda akubwiriza ngo muba mwasenganye waguhaye na 500 n'indi. Urabona ko no mu bantu badakijijwe harimo abantu beza. Uriya rero yabaye umurokoresha, yaba umurokore mwiza, uzamwihate, uzamuhindura, azaba akijijwe kandi azaba umurokore mwiza, uzaba ubonye umunyago. Ntukamenye ko ari gatumwa yagutumweho. Ejo mu gitondo mwakubitana akagukubita 5, nayikisi. Oya, natwe iyi Imana iduhesheje umugisha, duhesha abandi umugisha. Ubutaha mwakubitana akagukubita 3, muri korari, muri bagenzi bawe baho abahamya bwa 3, 5 ntubivugaho. Yamara kugushyira mu kazitiro akakubwira ati: "Ngira mushiki wanjye Nyamirambo, n'idini ryacu ntaribamo, ariko umubwirije agakizwa nanjye nakwizera iyo Mana yanyu." Satani akakubwira ngo wariye 2, wariye 3, wariye 5, kandi nta jambo ribi rikwerekeza mu byaha yigeze akubwira. Wamwereye imbuto. Kwera imbuto ndabyemera ku barokore, ariko imbuto wera urazerera he? Bibiri irambwira ngo Kristo ahurira he na Beliyali? Uwizera n'utizera bafitanye mugabane ki? Ese ye wiyemeje kwera imbuto? Fata akarangwa urebe murora unkwere, musengana muhuje umuhamagaro, muhaguruke mugende mubabwirize. Nibahinduka Imana ihabwa icyubahiro, nibadahinduka kubwiriza ni ukwanyu, ariko guhindura ni ukwanyu. Ukabura ubwo bwanjye ukikubita ishakoshi mu kwaha ukitunganya, yazana ivatiri yazana iki, akagukubitamo akagenda akoma mu kwaha kwabonye uwararira, yakugeza iyo akagutsindiye. Niyo wamuvuma imivumo yose ishoboka nta kizamutwara, kuko ubwawe wabuze ubwenge. Hoseya 4:6 hakavuga ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge, ngo ubwo waretse ubwenge nanjye nzakureka we kumbera umutambyi. Yesu ahimbazwe cyane. Mugire ubwenge bakobwa, reka tugire ibintu bimwe.